nanjye rero mu bantu basenga ndimo kuko njyewe ntabwo nabura gusenga. Urakoze cyane. Reka twakire n'umufana mugenzi wawe wa APR ufite derby kandi ikomeye cyane ikaze kuri Fact TV. Barameze n'Igikoni International. Kuri ubu wabyakirije uyu munsi se munsi no buryo. Yego. Bamuhazi ibashije kunkorera mu izamu rya Kadimondi yayo. Yego. Ubonye ukuntu ahise aryama hano hasi uri amafaranga ari make. Yishe umwana w'Imana. Ubonye ukuntu Kadimondi yayo ahise aryama hasi akarwaye igicuri kubera $100 abuze amafaranga buriya wibireseke y'ikipe Kenya. Sibyo? Buriya ni kwa kundi umuntu yakenye ubwanwa bukura bujya mu mazuru kugira ngo abone umwuka yitapfa. Kagoma ibyo buri urumva oya yewe umuntu bara $100 Igikona vuze hagati y'amazi hagati y'amazi kugihumure ekute noja nababwiye ibitego bitatu. Impamvu ababaye nuko batsinze urumva APR yabahushije penalite ibyo bicuri ubwo byaba ari ibicuri bingahe. Ubwo rero nuko ngo iyo umwanzi afite ibibazo wamukunze abari maseka. Ibyo Kagoma avuga murabihuriza. Ubwo rero reka mwibire sekere niba yego urumva urangeze Igikoni International nkunda kwitangira interview na niseke urare yo ziporo ikiri gitigaseka buriya inkoko yo mu cyaro inkoko y'i Kigali yarabitse iyo mu cyaro irayisubiza sibyo ngo rekubike ngo nitwe tuboshye sibyo yarabitse iraba inkoko y'i Kigali bana nitwe dukize iyo mu cyaro isubiza ati reka useke rekubike nitwe tuboshye nitwe twoshyere yo siporo none ejo bundi reka mwibire sekere njye Igikoni International kwa Kariba reyo siporo ndayikubita ngisa kuvuga ngo reyo iratsinda ni ukubura abadepanseri bayitega sibyo bayifata abadepanseri bayifata ubundi uyu munsi umva jewe nasabye umugeni Butare abantu bose barabizi twarabyaye nyine twabanje attention match ya polisi byari ugusaba no gukwa match ya polisi byari ugusaba no gukwa umugeni ubundi irayimeze nk'umukobwa waheze sibyo kwishyika jeni twasabate mama yenyamira bari basaba ngo no gukwa ariko umugeni ni gudu nyine mama waheze kwishyika umwe waheze kwishyika akabura umugabo yamara kubura umugabo urumva akagira amahirwe akabona umugabo umutwa ari we APR sibyo ari we APR urumva ubwo rero reka ngwibiraseke abareyo buriya urabareyo ni wa mukobwa w'umuhunara wo mu cyaro urumva wa mukobwa wo mu cyaro wese kugira nyina akajyamo gateko bashatse nyine niyabyo ngwibiramo sekere nyine nibo nyine noneho akavuga ati mama nzaba nshaka ati sibashaka ariye mwana wanjye mu kwa 12 mu 2024 aribyo ubu tugezemo wa gatandatu kuri 7 umukobwa yemeye inkwano basabye no gukwa azatahe cy'imihuto cy'ibyo tumujyana urumva niyo mpamvu Igikoni International nimereye gutya baje kuneka abantu ariko ejo bundi wa gatandatu Igikoni International cyekanemo mutanzi urumva ngenzi igaragaza n'ubuzima n'amakaro tangaza ni bingahe zakubitwa bingahe zakubita bibiri wenda kuri kimwe nacyo icyo cya foro nganyi wenda baravuga nkaho mutinya babafungiye uburozi yafunzwe z'uburozi
yafungiye uburozi babakubita polisi ifata ibiyobyabwenge bagafata ibiki bakabitwikana babakubise no babakubise forufori fata n'ubwo burozi gacinya biriya bintu yiba amapoto mwayizarikaga abantu agarutse muri reyo bigiye kumugaruka reyo ekute zipupure ekute gacinya afite abakaboko wowe yafunzwe ziriki yari yabaze abayobozi reka gacinya mwereke yarabahinjaritse apere nta burozi bubamo niyo kanyama y'uburozi apere nta burozi bubamo muri apere nta burozi bubamo afande arabizi ikonete nazo nabishima ubujura babanditse ibigambo gorira kubera ko umuyobozi wa gorira ashinzwe biriya byo muri ferwa aravuga ati gende sinakubita forufe mu ijana ni nacyo cyaba ari kuzira ubujura bwarabakurikiranye n'ubujura uburozi byose reka mubwize ukuri uburozi n'ahantu uhagaze ku manegeka uhagaze ku manegeka abayobozi ba perefu uhagaze ku manegeka ikonete n'abashimira basuye bakinisho bamaze kubasura sibyo wagira ati mwebwe bakinnyi warinde wararose murebe yo kuwa gatanu abareyo bazatwara amafaranga ariko amanota ikonete ndashaka gutanga ikirego ndagasinzira ndyamye nibayirya mama zaburenga ndashaka gutanga ikirego iyo umuntu yibye agafatwa yaroga agafatwa uwo mujura ahanishwa njyewe ndasaba ribu gukurikirana icyo kirego iyo ngingo irahari kuko umurozi yarafashwe baranamufunga n'umujura arafatwa baramuhana njyewe icyo kirego cyanjye gitanze muri ribu bamukurikirana uwo mujura ngaho ugira icyo ubivugaho ibi nawavuze yego bameze nka wa muntu ugenda usabiriza bameze nka muntu ugenda usabiriza yagera mu gipangu cyangwa kujya asuhuze nyiri igipangu agahita agenda ati magi ati muraho atejo wamotse neza atejo wamotse noneho tugana ku musozo w'ikiganiro kuko twazageza n'ejo ngiye kuguha ijambo nawe amasegonda 3 niyo amasegonda 3 dusoza ikiganiro ubutumwa bwa nyuma kuri Derby mufitanye na Rayon Sport ubutumwa bwa nyongeye kuharira uhereza abariya abafana bareze ntabwo muvugiramo nanjye nabaretse ubutumwa bwa Rayon Sport iyobowe n'abasaza bamba barende tubatsinda se bazanye kuko uyu musaza arize aba ari gukungura umusaza asararira ndagasinzira ndyamye ararira iyo umusaza arize abakungura bara no mu muco no mu bakera iyo umusaza ubutumwa rero ubutumwa bwa rero ngiye ko ibyo mureba kuri aperi ngiranganya ngigiza gutinganyije na polisi yasitaye sibyo muzabona twebwe abakinnyi ubu ngubu ntabwo tuvanga imikino myinshi ngo ibiki n'ibiki ubu Rayon Sport bafande barasura ikipe ku munsi buri munsi ubwo no ngo kuri reyo ibyo bazabona bazavuga ati iyi niyo aperi iri muri stade Amahoro gusa ngiye ubutumwa na Rayon Sport gusa mani babare bazaza ari benshi kuko nibo bazakira batwicaje ahantu ngo hejuru Wasiri nagazambara serumu noneho nyayo ariko ubundi Wasiri bira bintu yakoze ngiye gikonete national akagombye kubikora umuntu w'umusiri yankora w'umunyamakuru aryama hasi akaboroga ngo mbabarira ngo faranganye ngo witsinda muri kundwaza umutima ese buradatsinze bira ningiye karuhije gikonete national reka twakire nawe ubutumwa bwa nyuma wumvise ntabwo bavuze ubutumwa nihera igikona kiriya mwabonye akavideo kanjye ndi kugikandagira kimwe cyaturitse amabondo ako kavideo mwarakabonye kacicikana usibye na kimwe nge nzakanagira ibikona 11 amabondo noneho nyaturitse bya nyabyo urumva jewe nzabituritse amabondo noneho bitaye bishwiragira none ikintu naho igikona
aya reka mbanze shime komite yanze Gikona yavuze ngo bari abasaza ngo umusaza yarize umusaza yarize none iyo arize Imana iramwumva kubera ko iyo wasuzuguye umwana iyo umwana yagusuzuguye urarira mu giti cyana gisuzugura gutya urakoze cyane ngasoza nsara kanu gatatu yego ngaho kavuga nta Gikona kinywa inzoga tunywa Skol ntabwo tunywa urwagwa tunywa Skol akantu kanyuma ngiye kongera sibyo ngarukono rero siporo ari n'abakaritazi abantu babareba bagenda inzoga kunda ubu nta mudive wasuhuza nta murokore nta n'umuntu urumva nyuma tugiye abantu bagenda inzoga kunda hano kunda ibi bintu nibwo butumwa ubahaye nta mwana usikera voma nimba yananiwe polisi umwana wayo njyewe ntabwo twahura ngo nshobore nta nubwo tuvi n'abareye batambara inkweto ku murenge barabakubita n'abareye batambara inkweto ku murenge burya umureye no kubita umugore akawukana ntajye kumureba ahora ikibano mutigita mu byago radio aharanira komeza mu muryango amarira y'abareba bazanagorwa no kwanyirana n'igitegereje gitera intare imbaraga gasenyiwe gendura igiporoporo gendura agaswe